rugose ndasaba imbabazi nubwa mbere nje mu Rwanda none reba ibimbayeho yewe sinabona n'uburyo navyambutsa kabone nivyo nta nigishoro nari mfite cyo kurangura ibyo bintu kandi nari nsanzwe nzi yuko bujijwe n'amategeko tudahuje baburije uwo mu boss agenda ashwanye nabo bantu yari yatumye ngo mwarambeshe ngo nari nzi ko mbisanga ngahirusi aya mahembe y'inzovu yafatiwe mu modoka y'umudiplomate yanditse kuri Senelac. Senelac ni la Société Internationale d'Électricité des Pays des Grands Lacs. Isano. Mes chers amis, soyons sincères. Nous sommes devant Dieu et devant la nation. Moi, je demande d'avance pardon devant Dieu. Shuti zanje tuvugisha ukuri. Nabagabo bagera kuri bane beretswe itangazamakuru bagaragajwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Ni nyuma y'uko bano bagabo bafatanywe amahembe y'inzovu bivugwa yuko bari bayatambukije Kigali bagiye kuyacuruza mu bihugu by'Abarabu. Uko bano bagabo ari bane harimo n'umwe wari ugeze mu gihugu cy'u Rwanda ku nshuro ya mbere. Akaba akomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari nayo mpamvu yakomeje gutaka atabaza avuga yuko ku nshuro ye ya mbere yari akandagiye ku butaka bw'u Rwanda atakabaye hahurira n'ibibazo nk'ibi ngibi. Buri umwe umwe wagerageje gusobanura uko ibi ngibi byatangiye ndetse n'uko byagenze harimo abemeza yuko batari bazi yuko bakoze amakosa ndetse banavuga yuko batari bazi yuko batwaye abantu bari bafite no mahembe y'inzovu. Buri uwagiye yabazwa ku giti cye babisobanuye mu buryo bukurikira. Imbere y'Imana n'imbere y'Abanyarwanda, imbere ya byose ndabanza gusaba Imana na imbabazi n'imbere y'abaturage b'u Rwanda. Ibyo mbabwira n'ibyo nzi niko kuri. Amadorari 150 yatanzwe na Desire w'umudiplomate navugisha yayahaye Siriyake nawe ayahanyira imari. Rwose ndasaba imbabazi n'ubwa mbere nje mu Rwanda none reba ibimbayeho ndasaba imbabazi. Nitwa Kabura buryo Siriyake, nkomoka mu gihugu cy'u Burundi. Uburyo nisanze aha hantu uvuga ngo harashize nk'amezi abiri mu rugo iwanjye nicaye ari ku munsi w'Imana cyangwa se wa gatandatu simbyibuka neza, haje abagabo babiri kuntemberera ariko harimo umwe nsanzwe nzi neza andimwo n'umwenda w'amafaranga afatika. Arambwira ati uyu mugabo wundi turi kumwe yitwa Thierry twaronse isoko rifadika rishobora no gutuma nkwishura ya mafaranga nari ngufitiye. Ndatega ugutwi ntimwambwira nkumvireze uko bimeze. Arambwira ati hari umubosi Kigali uri tayari kugura amahembe y'inzovu kandi ndabona nzakuramo amafaranga nkaba nakwishura byibuze igice cy'amafaranga ngufitiye. Arambwira ati kandi uwo mubosi yoherereje Thierry ureba ahangaha. Arambwira ati none se je nabafashe iki muri ibyo byose? Arambwira ati wowe ko usanzwe ukorera i Kongo wadushakira kumenya haba amahembe y'inzovu noneho akaza akayagura nampemba nanjye ndumva nzakwishyuramo makeyi. We nti nta kibazo reka sinsanzwe ndabimenyereye ibi bintu sindabizi gushika ntaho nzari ariko nakwikora ku nshuti zanjye z'abakongomani bagatohoza bagashakisha tukaraba ko twabona aho ibyo bintu biri uvuga ngo ayo mahembe y'inzovu. Nikora ku mugenzi wanjye w'umukongomani ndamutuma aragenda arashakisha haciye nk'amezi abiri arambwira ati nabonye aho biri bwira ba bantu baze babirabe mfite mpamagara ba bandi nuvuga ngo ni uwo mushuti wanjye ni uwo mutiyeri ntari nzi amahembe y'inzovu yabonetse i Bukavu noneho mwaza jyewe nkabereka umuntu ubageze aho ari. Arambwira ati ahubwo si ibyo twe tuzatumaho bosi wadutumye isoko wenyine yizire aze kuyareba. Nta minsi itatu yahaciye bosi abaraje turicara bosi nanjye bantumaho ndicara bosi ambwira ko yitwa Imana Ishimwe Gedeo. Gedeo arambwira ati noneho zana wa muzigo nishure ngende. Ambwira nti jewe ese ubundi ntibakubwiye ko umuzigo uri muri Congo? Oya ngo bambwiye yuko ufise umuzigo. Ntakada ibyo bintu sisanzwe mbikoreramo sindi n'umucuruzi nta na gatoyi gusa ndazi abantu bawufite no guhereza umuntu akujyana ukaba wagura gutyo bikoro.
aho ntitwumvikanye kuko njyewe sinabona n'uburyo navyambutsa kabone n'ibyo na nigishoro nari mfite cyo kurangura ibyo bintu kandi nari nsanzwe nzi yuko bujijwe n'amategeko tudahuje baburije uwo mu boss agenda ashwanye nabo bantu yari yatumye ngo mwarambeshe ngo nari nzi ko mbisanga ngahirusi ibiki n'ibiki ubwo ntibakabwije kukubwiza ukuru ukamenya ibyo ugiyemo ukamenya iyo ugiye ukamenya ugiye gushaka umuzigo wawe gutyo ararara ni rusizi arara mparasinga mparasinga akora ibishoboka ambuka n'umuzigo ndamuhakanira nti ntabwo bishoboka nta na gatoyi rwose sinabibasha bukeye yirigwa hirusizi yirigwa mpamagara ngo ninkora ibishoboka byose ngo nishakishe uburyo noneho njya kumwiyama ndi kuri telefone ni mu modoka ari ntaha mba ku kazi kumwe n'umukozi dukorana maze unankuriye kuko ubusanzwe nakoraga ntaha mu Rwanda nkora iri Kongo ntaha mu Rwanda noneho uwo mukozi unkuriye yumva uburyo ndiko ndavuga kuri telefone ndanamwiyama arambwira ati sibyo byo nibiki noneho mbimubwiza ukuri byose uko bimeze arambwira ati wampuje niyo muntu tukareba icyo dukora numva ahubwo ngira ngo kibaye nk'igisubizo kuri wa Gedeo ndamubaza Gedeo reka basi nguhuze n'umuntu mumenye icyo muri bukorana Gedeo aravyemera bidatinze ndabahuza baraganira twari twicaranye ntibana bihurizaho nabo Gedeo agumazana imizaza myinshi amukomplika uko bose nabambwiye ati okay nimba ari ikibazo cy'amafaranga udashaka gusohora sohore basi uze ufate umuzigo wawe ntibahuza abahana isango ryo kubonanira Kigali kugira ngo babijajore nabwo wa mukozi dukorana yaje ambwiye ati nabwo ntitwahujije isaba rero njyewe nta kundi nakora nyuma yaho yaje kumbwira ati basi nshakira sample nambwira nti njyewe sample sinari gushakira icyo nkora ndaguhuza nabo bakongomani babifite baguhe sample arabahuje bamuha sample sample amaze kuyibona yarayambukije ariko arambwira ati sinizera kutangambanira wowe tubwiza kuzamukana i Kigali tugume hamwe kugira ngo utangambanire niko kuko sasa nazamukanye nawe i Kigali mu modokari afitemo ibyo bintu umukozi nkuriye yitwa Desire Desire yazanye mu modoka atarazi ibyo ari byo ko mwamutse mu kabiri ariko ukavuga yuko wowe ahubwo yabaye interested akaba ari ujya kudiringa n'uwo nguwo icyo ni kinyoma ukuri ni uku ndiko ndababwira ni ukuvuga ngo uriya Desire yari azi neza ibyo gahunda ndetse yagizemo n'uruhare nkomeje mwakumva yuko yari abizi hanyuma amafaranga yari agufitiye nangahe uwo mugabo yazanye uwo muntu yaramfatiye amafaranga $10,000 ukomeje Desire dukomeze tubwire uko mwageze Kigali twumve uburyo Desire yari abizi ko arazamutse Kigali nta kibazo njyewe ambwira ngo ngwino tuzamuke navuga nti mfite icyizere icyizere ko ifite imodoka ari dahanga gukora ariko kose kandi kindi arankuriye mu kazi ntari bunjore mu binyica cyangwa mu bingirira nabi ikindi nkanamutinyaga kuko arankuriye mu kazi nkavuga nti none se ni ntamukurikira hoho nagira ikibazo azagaruka yibaza ngo iki azagaruka yibaza ko ari njyewe turazamukana turaza neza njyewe nsiga ku kinamba nari kumwe n'undi mukongomani mushatse nawe nababwira nawe icyo ari kimuzanye uwo mukongomani niwe waranze ibyo byose niwe yari yizewe na nyiri umuzigo nababwira ko nyiri amahembe ntabwo yaje i Kigali uriya mukongomani mwabonye niwe yari yizewe na nyiri umuzigo yari yamutumye kandi ikindi nababwira ni uko iriya sample yagitishuwe uwo mukongomani yari aje kugira ngo azahita afata amafaranga baramwizeye yagiye anasinyiye yagiye asinyiye yuko azaza kwishyura ayo mafaranga iyo sample yatanze nicyo cyazanye uriya mukongomani sample niba warabashije kubimenya agaciro kabyo bavuga nyiro mahembe yakaga amadolari 150 ku kilo hanyuma mwaje gufatwa gye twaratandukanye ku ariko gatanu nimugoroba ngenda muri loji ndaryama n'uwo mukongomani noneho bukeye bampamagaye bakurikirana yaba uyu muyobozi wanjye yaba na wa mubosi Gedeo ati duhurira aha n'aha n'aha noneho ndabe Gedeo ati ndashaka wa muzigo ndawishure ubundi nawe ati genda hariya ntabwo byashoboka kutahari ninajye nahashitse mbere haza Gedeo
bose ataraza urumva ko twatandukanye batahana umuzigo we je ngenda kuryama abo muri Kongo ni Arizona nibo kavu nibo kavu hanyuma uretse ko warubashe bose wawe ugukuriye mu kazi bariya mu Faransa umudiplomate ha yindi nyungu warufite wowe guturuka iri soko iyo riramuka riciyemo uyu musaza yari kunyishura amafaranga tibura ntiyakora n'igice nyishura afite ideni ry'ibihumbi 10 by'idolari kandi nta bwishyu afite bundi yanca akavuga ati iri soko niricamo ndi bukwishure gose byibura n'igice wowe ico ziki ubu regrengira niyuko nize yabantu hajya mu bitamubi hajya mu bintu bitemewe n'amategeko twe kubera imodoka nari ntwaye yari ifite ibicuruzwa bitemewe ibihe bicuruzwa na amahembe y'inka ntago namenye nayinyamaswa ibyo byose kuko ntago namenye ayari imodoka mutwara imodoka bigaragaza yuko ari abadiplomate ni gute imodoka y'abadiplomate yari itwaye amahembe yabiburira hehe naba ni umukozi wacu nahaye lift azi Kigali utwara umuntu w'umudiplomate oya bwanje ndi umudiplomate ukora ibiki ukora ibiki nkora muri Senerac muri Congo hanyuma watwaye ano mahembe utayazi byagenze bituze sa nkaho tubwiranye mu by'ukuri yewe ikintu nababwira nuko abantu bari bayafite bayashyize mu bikapu byabo bansaba lift nk'abakozi dukorana turazamukana i Kigali ntazi yuko ibyo bintu babifite mu modoka hanyuma nyuma nza kumenya yuko ari amahembe bamaje kudufata amahembe y'iki twageze aha ngaha kuri Libu batubwira yuko ari amahembe y'inzovu mwari muturutse hehe bari tuvuye Rusizi so ikintu jyewe nababwira nk'abanyarwanda ku rwego jyewe ndiho mu Rwanda rwampaye icyizere nkajya kuba nahagararira u Rwanda muri kariya kazi nakoraga cyangwa muri kariya kazi nkora muri Congo akaje nakwaza nkuriye finance muri Senerac bose nasabaga abantu bose kugira ubushishozi mu gihe barimo gukorana n'abantu kugira ngo ntibazigere bagwa mu mutego nk'uyu kuko ibi bintu bireze mu by'ukuri banyuriyemo muri make abantu bakomeje kuzajya batubwira bati hari ubucuruzi bumeze gutya bumeze gutya bumeze gutya ariko nyuma ugasanga ari abesikoro cyangwa ari abantu bashaka kuroha mu bibazo cyangwa kukwiba ubwo rero nasabaga imbabazi kuba narashutswe kugeraho nza kuzana ibintu bitemewe noneho nkoresheje n'imodoka y'akazi nkaba numva yuko mu by'ukuri mfite ikintu ntakoze cyiza kuko nakabaye narashijoje nakabaye naratekereje abo bantu bose ukuntu bagiye banyaprochinga bakambwira bati tukeneye kandi ari abantu bamwe noneho nkaba nabazanye no mu modoka aho tuba twaragize ikibazo ni ukuvuga ngo umuntu mukorana umuntu mubanye mu kazi yagusabye kumufasha utuntu tworoheje uramufasha ariko uko kugira neza ubundi ntabwo kakabaye kukubwiramo ibibazo nk'ibi warubazanye inshuro zingahe warubazanye inshuro bwa mbere ni bwa mbere uravuga ko wasutswe kandi ukavuga yuko utaruzi ibintu bazanye wasutswe gute mwana oya gena tanze rifite mu by'ukuri naje kubimenya nyuma yuko bafite ayo mahembe nishinja kuba narakoze ntarashoje kuko abo bantu
bari barabimbwiye yuko bashaka bari muri ibyo muri bashaka gukora ubwo buryo. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsiri yasobanuye uko bano bagabo bafashwe ndetse n'icyaha bakurikiranweho. Aba bagabo uko ari bane, Murokozi Desire w'umunyarwanda, Gisa Derrick umunyarwanda, Kabura buryo Syriac ufite ubwenegihugu bw'u Burundi, Bagabo Nicodem ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bafashwe mu bihe bitandukanye guhera tariki 26 z'ukwa 10, bakaba bakurikiranyweho kwinjiza mu Rwanda ibiro bigera kuri 45 by'amahembe y'inzovu bagamije kubigurisha. Aya mahembe y'inzovu yafatiwe mu modoka y'umudiplomate yanditse kuri Senelac. Senelac ni la Société Internationale d'Électricité des Pays des Grands Lacs. Yakoreshwaga n'umukozi w'umudiplomate wa Senelac n'ubundi witwa Murokozi Desire. Aba rero bafashwe ubu bafungiye kuri station ya Kicukiro mu gihe dosiye yabo iri gukorwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Aba bagabo icyaha rero bakurikiranyweho gihanwa n'ingingo ya 58 y'itegeko ryo muri 2018 rigenga ibidukikije, aho rivuga ko umuntu wese uhiga, ugurisha, ukomeretsa cyangwa wica inyamaswa yo mu bwoko bw'inyamaswa bukomye n'ibikomokaho. Aba rero bo bakurikiranyweho kuba barashakaga kugurisha aya mahembe y'inzovu nk'uko mwayibonye. Amahembe y'inzovu iri mu bwoko bw'inyamaswa zirinzwe cyangwa inyamaswa zikomye. Igihano kiri hagati y'imyaka 5 ariko kandi nanone kitagomba kurenza imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 5 ariko kandi nanone ntarenge miliyoni 7. Nicyo gihano bashobora guhabwa mu gihe cy'icyaha bakurikiranweho cyaba kibahamye. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kandi yavuze yuko aya mahembe y'inzovu hagomba kuzafatwa ubundi agasubizwa mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubukerarugendo RDB, Rwanda Development Board, mu rwego rwo kugira ngo akomeze akoreshwe ibyo agomba gukora birimo kwerekwa ba mukerarugendo. Ndagushimiye cyane kuko ukomeje kubana natwe mu nkuru zacu ndetse n'ibiganiro. Kongera ubutaha. Isano.